Namuhamaga ndumwane ndi buhure na mbabazi kandi nta kindi cyo kumubwira mfite kandi muri wo ufite impano Imana yaguhaye impano Imana yaguhaye wamukorera nk'akantu mbabazi kuko mbabazi geradi wakoze ibintu byinshi nakuze nkubona kuri arabiye ukorayo uri umugabo kuzi gukora kandi ufite umutima w'ubumana ufite ubumuntu wowe wiyongoje gute kuze wari wamuhishe heko nyine na twetwa oyo ari muhishe he nibyo nkubaza namwishano hepa namwishano hepa ndi watwicaje tukiza hariye namu nabanje ndara kuri bumubone mbana nturi bumone kubera ibintu biri hano mucisha namwanicara aho ngo nibajya gusoza ikigarunda kubwira so rero ndishimye cyane ko icyo nifuje kibaye ndi umuntu nyine ukunda gukora ikintu umutima wanjye ushaka iyo bibaye bigezweho ndishima cyane numvaga nta kindi kintu nabona naguha berako umugishura ufite kandi n'imbere urahari nubaga nago nago amafaranga ngumbona amafaranga naguha ndavuga nti kankoreshe bwimba aza kuririmbire ibintu ndi gutekereza nibyo nawe ari gutekereza kukara gukunda n'ukuri ibintu mukora turabibona mamukeneye kubona feedback z'abantu mana urakoze cyane ndishimye nubwambije bankore surprise nkihe kandi uviko nishimye hagiye umuntu akora ikintu aka umuntu wenda akumva ko ari ibisanzwe biba ari bikomeye cyane sibyo biba ari bikomeye cyane birenze kuri ibyo ngibyo vraiment ni surprise ikomeye cyane kuri jewe kandi nizere ko tuyituye Vestine turi kureba hanga niwe tuyituye hari musaza ejo bundi wari ufite ubukwe noneho arangiye yafite umwana abyara ubwo ni umugamubere nyirasenge umwana wa musaza we noneho Vestine abagiye kujyana aramubwira ngo ntabwo ari bujye mu bani ngata musebya Nogatakaze umwanya wawe urwanirira kuguma mu buzima bw'abantu wigeze wishima mu buzima kwishima yo ndahanirwa n'ibari ndikuganira n'abantu ngo bakaniga amatwi ndikubaririra numva nishimye murari kaza ariko nyine kagenda nako kapfa kugenda yego ntabwo gapfa kugenda byaranze cyaranze ubumeze ute ubu ngubu umeze gute ibyishimo byo birahari ngiye cukoze mana nabonye ikiganiro cy'umunyamakuru itambabaza ariko nuza kuri televiziyo nagiye gusura abantu mbona ari gutanga ikiganiro abantu bari kumubwira agahinda kabo ndavuga ni mana nanjye ngerije nko kuri uriya munyamakuru nkamubwira agahinda kanjye wenda hari icyo byatanga nanjye nkabona yamfasha nkumva ndishimye umunyamakuru witwa Mbabazi se ni uwuhe nakubonye nuko mbona ni wowe oya unese uruzi ko ari gituje ko nkubonye isura nyimara kukubona nibuka ko ari wowe nabonye kuri televiziyo yego ni namwitegereje mwese mbwira Vesiti ufite metero zingahe ureshya gute ese navuga ngo mfite metero zingahe salam nakonde yego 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 na cyo hindukira nabyo turakureba yego handi watwetse kutagira umugongo yego hariye iyicarire nanese wumvaga nuhura na Mbabazi uzamubwira iki wumvaga niduhura uzambwira iki wumvaga niduhura nakubwira agahinda kanjye wenda wazamfasha nubakanyubakira nkegera ivomo ryanjye nkajya mvomesa ncyegereye nanese ntabwo uryegereye ntabwo ngegereye neza nanese wumva ufite wumva ubuzima bwawe bwaba bwiza ari uko bigenze gute ubuzima bwanjye njyewe niba nari n'umuntu w'umukire akanyerere cyangwa se akanjyana mu ishuri akakwirerera
Usurumva ku myaka 33 nibiro keneye kure. Nge nkabamukire nkabaye. Ntabwo uzashaka umugabo se? Oya. Kubera iki? Ko nashaka umugabo meza gutya. None se nuko. Nani ubwo mbitekereza by'abahungu ntabwo mbitekereza. Uri umuntu se? Abagabo wabasha. Eh? Ntabwo nashaka umugabo. Nzabaho gutya. Yego. Umugabo wanjye ni Yesu. Ni Yesu. Oh, nibyo. Ntabajye baza se kukurambagiza urumva umaze kugira mu myaka 32. Oya. Ntanuwabimbaza. Yego. Yewe. Nese kera wari ufite izihe nzozi mu buzima bwawe? Kera wari ufite izihe nzozi? Inzozi zanjye. Numvaga njyewe nize. Nkajya mu ishuri nkwiga. Naba nk'umunyamakuru cyangwa nkaba umuhanzi. Ukunda kuririmba? Eh, ukunda kuririmba? Ndakuririmba usibye ko nabizi neza. Usibye kutabizi neza? Gusa ukunda icyo utazi? Mbe nabizi neza. Nako nkunda kujya gusenga nta mbaraga mba mfite. Hagenze ngera muri bwo cyangwa nkajya nko mu baturanyi bafite nka radiyo nkumva bari gusenga kuri radiyo. Nkafatanya nabo gusenga. Yego. Ugafatanya nabo? Ewe, ntabwo byoroshye. Biragoye. Ni ibiki bikugora cyane mu buzima bitewe n'imiterere yawe? Ibintu bingora. Yego. Kuba nyine mba gutyo njyenyine mu rugo ntagira abamfasha. Ngenda nabishimira Imana. Ahubwo ubu wagira ngo ndi mu nzu. Yego. Kuba nageze hano ni ubuyobozi bwiza. Ndashimira Imana kuba yarampaye ubuyobozi bwiza. Nkaba ngeze ahantu nabonaga muri televiziyo none nkaba ngeze uhageze mageze uze no gutemberamo ureba ukuntu ari heza uze no gutemberamo uze kureba ukuntu ari heza numvaga nifuza n'uwantembereza ni kuki nagera aho abandi bagera kuko twebwerega baduha akato ntabwo nshobora kujya mu bantu mu bukwe bw'abantu b'abakire mba numva banseka banumva banse ba ntawe guseka oya ntawe guseka n'ese iyo wambaye ikintu ujya ukunda kwambara kumva kirakubereye kumva cyane gushimishe ni igiki ukunda kwambara ikintu ukunda kwambara kumva cyagushimishije ni igiki ikintu ukunda kwambara umva kiranshimishije ngiye nambaye nk'agakanzu n'udukweto umva wishimye mba nishimye ewe amakanzu nkunda udukanzu n'udukweto uyu munsi ariko wambaye ipantaro n'ipantaro ndayikunda ikintu kihananiye ni amajipo ntabwo ijipo nyishobora yego yego bite n'imiterere mba nakwambara n'ingofero nkahisha umutwe yego kubera n'izu nazamure kamera kugira ngo yerekane nabantu bahareba oya si ngombwa warayizamura yego vesti niki wibutse kitari cyiza cyakubaye ba nibutse ko nifite mama wanjye ntacyo nabaraga nibutse ababyeyi cyane mama yarankundaga numvaga ko mama wanjye ari ubwe buzima bwanjye numvaga ko na mama wanjye atazapfa ngo nsigare numvaga ari njye uzagenda mbere kuko yarankunda ubwo rero nk'aba baba bambwira amagambo bambabaza bitanibuka ukomere vesite turi mu byishimo ishime twasohotse sibyo ishime kuko wasohotse uyu munsi sibyo reka dusoze ikiganiro yego wakoze kubana natwe ubwo ngubwo tuzakomeza kuvugana namwe mwakoze kunyakira sawa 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 yego gira ni mbabazi nyaguhora ni byiza uri imfura kandi ukunda umugisha ibyishimo utanga n'akadasohoka imitima womora niyo yabasha kubihamya nk'abanyarwanda twese umugisha kukugira
be breasty, be breast, be brave. Ukomeje kufasha. Be breast, be breast. Urakoze cyane kabisa. Kukomeje kufasha. Uri imfura. Ibyishimo utanga n'akadasohoka. Imitima womora niyo yabasha kubihamya. Nk'abanyarwanda twese n'umugisha kukugira. Be breast, be breast, be breast, be breast. Kubukomeje gufasha. Be breast, be breast, be breast, be breast. Kubwo gukomeza gufasha. Thank you. Bakoze none se ibi ni ibiki man? Ngwino mbwire niwe wazanye uyu mushiki wawe ngo byagenze bite? Numvise nta kindi kintu nagukorera, ndavuga ngo reka ngushakire umuntu uzi kuririmba kubera ko nabyo shoboye. Namuhamagaye n'umwana ndi buhure na mbabazi, kandi nta kindi cyo kumubwira mfite. Kandi muri wowe ufite impano Imana yaguhaye, impano Imana yaguhaye wamukorera nk'akantu mbabazi, kuko mbabazi Gerard wakoze ibintu byinshi. Nakuze nkubona kuri arabiye ukorayo, uri umugabo uzi gukora kandi ufite umutima w'ubumana, ufite ubumuntu. Rero namubwiye ni uze muri ubwo buryo, nawe aranyemerera, Imana imuha umugisha, aravana inda aza kubikora. Rero nabikoze nka surprise, numvaga nshaka kujya mbikore n'umanezewe. Yewe ndumiwe nta kindi. Wowe witwa ngo ukise muvandi? Nitwa Bwimba. Witwa Bwimba, umwami Bwimba? Yego. Ni hatari. By surprise, again. Surprised. By surprise, kabisa. Mu buryo bwose bushoboka. Witwa Bwimba? Nitwa Bwimba. Unese yagubwiye ngo uze urabyemera nawe tu? Ni inshuti yanjye, ndamukunda, mufata. Ni nk'umubyeyi. Niyo mpamvu ikintu yambwira nashobora gupfa kucyanga. Okay. Ngiye kundirimbira, ndabishimiye, Imana ibahe umugisha ku bwabyo. Ya, ni Imana ibikora. Uyu mumama akunda, uyu muvandimwe akunda kuririmba, bari huririmbira. Muririmbi yavuze ko akunda kuririmba. Ugi indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana? Yego. Aha. Muririmbire Bwimba yishime. Niho bagiye kuririmbira, sibyo? Ah, gusa umva mwumve ko nishimye cyane. By surprise, by surprise mu buryo bushoboka bwose. Ndumva rwa mbegiye bankore surprise nkingi. Thank you Emmy, wakoze cyane. Twavuganye kugira ngo tuzaniye umuvandimwe Vestine, ariko bigize byiza cyane kugira ngo bitabe ibyanjye. Nge nta mpamvu cyane rwose, ahubwo turirimbire uyu muvandimwe no ku bantu batureba. Mutumye njye kuri kamera nta biteguye rwose. Reka tuze gufasha Vestine kugira ngo tumuhindurire amateka, tumuhindurire ubuzima uko ameze uko nguko. Nubwo afite buno bumugabo bukomatanije, niko babwita, ashobora kwishima, ashobora kubaho, ashobora guseka. Reka Bwimba amuririmbire indirimbo, ubundi tugane ku musozo. Vesti, maze wishime. Hari icyo ushaka kuvuga Eme? Ikintu wenda nababwira nk'Abanyarwanda, ndabanza nshime, kuko burya umuntu udashima ntabwo aba ari mwiza. Imana ibahe umugisha ku bintu mukora byose, Imana ikomeze kubashyiriramo imigisha myinshi. Kubwo mwemeye gukurikira inkuru yanjye, mukemera gukurikira ibiganiro bya Gerard Mbabazi, ni umugabo mwiza, ni umugabo ufite ibintu atanga kandi bifatika kandi by'umumaro. Ugiriwe ubuntu wahura nawe, ariko nawe umurebera hirya no hino uko umubona niko ari. So ikintu navuga, uyu mubyeyi yahuye n'ubuzima bukomeye cyane, niyo mpamvu nagusabye nkaguhamagara, naguhuza nawe, nawe uranyemerera, ndamuzana. So icyo namubwira, bagiye kukuririmbira kandi urishima, uvuze ko uzikunda kuririmba kandi uri umuntu nk'abandi,
uri mwiza uri zahabu imana iragukunda noneho kuba wahuye na mbabazi hari ijambo ry'umugisha rakwaturaho kandi ibintu bigende neza murakoze cyane kandi mbabazi turagukunda murakoze cyane reka bwimba amuririmbire bwimba icara hano rwose kugira ngo abashe kubyumva neza emina yicari kuri ku gataburete twese twicare hano tumugaragire rwose yishime sibyo hanyuma indirimbo wumve ko ari yawe cyamagambo arimo ari wowe wabwiraga imana indirimbo ngo ni yawe indirimbo ni wowe bagiye kwikuririmbira oye agiye kukuririmbira yego kugira ngo wishime ntugiye kubabara yego kure cyane niho nshaka kungeza mana we aha bantu badapfa gutekereza ijambo ryawe rihumuriza umutima wanjye ineza yawe isakari wanjye kure cyane niho nshaka kungeza aha bantu batapfa gutekereza ijambo ryawe rihumurize umutima wanjye ineza yawe isenderi wawe ndabizi usohoze icyo wavuze ijambo ryawe n'ukuri ndabizi usohoze icyo wavuze ijambo ryawe n'ukuri dufatikanye ndabizi usohoze icyo wavuze ijambo ryawe n'ukuri ijambo ryawe n'ukuri ndabizi usohoze icyo wavuze ijambo ryawe n'ukuri mashi menshi cyane kuri bwimba no kuri imana imuha umugisha iho umugisha na emi reka maze baze uyu muvandimwe wacu vesti urishimye ndishimye wishimye gute rero tubwire uko mu mutima hameze kino gitumye nishimye ni uko kuba nicaranye n'umunyamakuru nkaba nicaranye n'umuhanzi uzi kuririmba neza kandi narabibonaga ku mateleviziyo ariko ubu ndi kumva nishimye niba ari inzozi ntabwo ntabwo ari inzozi ni ukuri ni wowe uri kuririmbirwa noneho mbwira hari benshi bagiye bagufata nk'umuntu utari umuntu nk'uko wabimbwiye ubu ngubu urumva umeze gute n'iki wavuga nyuma y'ibyo byose ubwo abantu bafataga nk'aho nari umuntu ntagera n'aho abantu bakomeye bagera bari ngewe rwose ndishimye nimba nabo bazanambona urabona ko ndi umuntu nanjye nkanjye bajye baha abantu bafite ubumuga baha agaciro kuko twese turi abantu nk'abandi niko bimeze uri umuntu kandi umuntu nk'abandi sibyo uranashoboye ufite n'ibitekerezo sibyo ngo ujye icyo ubwira uno muhanzi yitwa bwimba gira icyo ubwira uyu muhanzi umaze kukuririmbira umaze kukuririmba gihe icyo umubwira icyo namubwira cya mbere ni uko mushimiye kandi ajya akomeza kuririmbira abantu nkatwe atuzirikana twereke imana natwe tuzagere ku rwego urwo yagezeho bwimba dushyire akanya ubundi dusoze n'ibisigayiza bikora n'ibisigayiza bikora mbese ni imana imeze nk'imana yacu iyo yonyine ntiyibasha kutwumva niyo twababara iyo yakoze ibyo twayisabye byose
se nibisiga izabikora oh nibisiga izabikora wowe busayizere nibisiga izabiko oh nibisiga nibisigaye izabikora no kuri pe bwiza bwimba usanzwe umuhanzi umuhanzi ariko gerageza kuzamuka kugira ngo kuzamuka bibwira abantu nyine bari kukumva mukoresha umunota umwe hagiri ukumenya niba ufite indirimbo aho bazisanga ni hehe amazina yanjye iryo nkoresha mu buhanzi ni Alibwimba. Alibwimba andirimba secular songs na gospel. Yego. Imana indimo ndashaka ko igera ahantu ikagira bifasha ikagira imitima yomora. Ndagushimira cyane kuba nimo nakureba hano ndishimye by'akadasohoka. Naje ndirimba ngo wowe womora imitima ibikorwa byawe wakoze. Abantu bo mu imitima nibo babasha kubihamya kuko ngiye mfite kuba nabo nabasha kubye expressinga no kuba nabiririmba ngabantu babyumva uko biri cyane nanjye ndifuza kugira ikirenge mu cyabo kuba hari imitima nakomora kuba hari abantu nahumuriza kuba hari abantu nashimisha kuba hari abantu nazamura abantu kenshi tubabajwe n'iby'isi abantu benshi bafite depression rero ndifuza kuba umwe muri abo bantu bashobora biciye mu muziki wawe biciye mu muziki birakunda birashoboka mufite impano yavuga ngo banafite impano kuririmba bafite byinshi cyane byo gutanga bafite byinshi cyane byo gutanga byo kuvuga so bwimba ebana courage kabisa ufite YouTube channel ni Alibwimba official Alibwimba official niyo YouTube channel yiwe ushaka kumuca rwose guca kuri iyo YouTube ukareba byinshi kuri uyu muvandimwe nase man reka dusoze wowe wiyongoje gute kuza wari wamuhishe heko nyine na twe twabwo oye wari wamuhishe he nibyo nkubaza namuhishano hepa namuhishano hepa ndi watwicaje tukiza hariya namu nabanje ndara kuri bumubone mbana nturi bumubone kubera ibi bintu biri hano mucisha namwanicara ngo nibajya gusoza ikigaronda kubwira so rero ndishimye cyane ko icyo nifuje kibaye ndi umuntu nyine ukunda gukora ikintu umutima wanjye ushaka iyo bibaye bigezweho ndishima cyane numvaga nta kindi kintu nabona naguha kubera ko umugishura ufite kandi n'imbere urahari numvaga nago naguha amafaranga ngo mbona amafaranga naguha ndavuga nti kankoreshe bwimba aza kuririmbire ibintu ndi gutekereza nibyo nawe ari gutekereza kuko aragukunda n'ukuri ibintu mukora turabibona mamukeneye kubona feedback z'abantu turabibona rero imana iguha umugisha ndifuza nitwa dusoza ikiganiro nkusabira umugisha turutse ku mana ko ngenda kijijwe ya nujye gusoza urambwira oya turasoje imana urakoze cyane ndishimye nubwambije bankore surprise nkihe kandi uviko nishimye hagiye umuntu akora ikintu aka umuntu wenda akumva ko ari ibisanzwe biba ari bikomeye cyane sibyo biba ari bikomeye cyane birenze kuri ibyo ngibyo fit biba biguhaye isomo mu buzima cyane biguhaye isomo mu buzima rikomeye cyane mu buzima mureke tujye tureba ababaye tubafashe kandi tubiteho birakunda manyu gato cyane kicyo wari gukoresha ukagaha umukene ubabaye ufite ubumuga uyu nguyu ubuzima bwe bwahinduka nari nakubuze nashatse nimero zawe nakubuze ngo uvuge nimero zawe kugira ngo ushaka gufasha Vestine azaguceho sibyo yambwe kuri musaza we mufite cyo mupfana n'umufamilie wawe rero ushobora kuba yaca kuri wowe ukaba wamufasha sibyo aho kugira ngo bace kuri jyewe cyangwa undi wundi wakore kuko ni wowe wamuzanye yego wavuga nimero zawe ni 07 68 68 nanone 97 8 07 68 68 97 97 9 8 iyo ni ya WhatsApp nubwo wayihamagara wayibona murakoze yanso
Emmanuel ibaruyeho ngengwa nayo Emmanuel yego nese mbwire wende dusoze Vestine ubona bayo gutebona yishimye bona bimeze bite Vestine rero agira gahinda kubera ko hari abantu bo muri famiye bamukomeretsa cyane cyane nka basaza be hari musaza ejo bundi warufite ubukwe noneho arangiye afite umwana abyara ubwo ni mbwa mubere nyirasenge umwana wa musaza we noneho Vestine abagiye kujyana aramubwira ngo ntabwo ari bujye mu bandi ngata musebya so rero bikamubabaza nibwo yatiye umuturanye telefone aramamagara ngo kana kayankomerekeje mbwe ko nakwigwagara mu bandi hari abantu benshi bamubwira ko badashoboye atakwigwagara mu bantu mbese nyina ahora nakwigunga ubu making ashobora ko ku munsi ngomba kumuvugisha nkamusengera nkamubwira amagambo meza kubera ko nta bushobozi bwinshi mfite bwo kuba nagira ute namufasha ngo bishoboke ariko mukorera icyo nshoboye nkamusengera nkamukomeza nkugana abo bantu ujye ubihorera so rero bajya bamukomeresa ariko Imana nzi neza ko izagikomeza kumukomeza kuko niyo yomora imitima y'abakomeretse kucyo umwitaho izo mbaraga urwo rukundo rukurahe impamvu umwitaho naje kwitegereza isi mbona nyine Imana ikora ibintu kwishaka hari abavuka ari bazima hari abavuka avukana ubumuga hari abavuka nibabeho nibagira ngo amahirwe kubaho rero nza gusanga abantu nk'aba ngabakeneye urukundo uko nangi umunsi imbere nshobora kuzahona accident nkava hamago nubwo ntabyifuje kubirashoboka cyane urabizi ko bibaho hari uvuka ugenda nyumukaza kubana n'ubumuga bitewe n'ukuntu situation uciyemo ibigenzo cyane ku Imana ishati so nyimara gukizwa rero naje gusobanukirwa ko Imana ari urukundo Imana twakurikiye ari urukundo mita mvuga ngo uyu muvandimwe niwe mu muryango wacu bana n'ubumuga kubera iki ntajya mwitaho mbere yuko nabanza kwita kubaha kuba abandi njya mpura nabo mu rusengero ndetse n'andi kubera iki ntaheramo bo mu nzu ya data kuko ni ijambo ry'Imana avuga ngo mbere yuko ufasha abahani banza bo mu nzu ya so rusoreye niyo mpamvu mukurikirana nkagiye nkamuhamagara njya no kumusura nkagerayo hari abantu bajya bamufasha bakamutekera kandi nanyuma ni gushaka ubuzima i Kigali nagwenda najya kubana nawe muri kiriya cyaro cy'inyakariro ariko nkuri icyo nshoboye cyose nkanamusengera impamvu rumwe ku rukundo nuko nakijwe nkamenya Kristo nkamenya ko uwakurikiye Kristo wese agomba kubanza kugira urukundo akabiba urukundo mbere yuko amukurikira nukuri pe mureke dufashe Vestine kugira ngo abashe kubaho kugira ngo abashe kwishima ubuzima bwe buboneke ibyo ndi kuvuga ndabizi byinshi ntabwo ari kubyumva bitewe nuko wenda ntavuze cyane ariko azabyumva muzashima kutera rebe n'ikiganiro nawe yishime yego bizakemuka bizagenda neza cyane ngayo nguko bwimbarasha kugaragaza karimbo kawe se kamwe hano ako yishaka yishaka ndi mushaka no gatakaze umwanya wawe urwanirira kuguma mu buzima bw'abantu udakenewe mu ahubwo haranira guhamahirwe abaza agaciro kawe mu buzima bwabo tujya twibesha mu gutandukanya abo dukeneye mu buzima bwacu n'abatadukwiriye byose turabyemerewe gusa siko bitugirira umumaro wowe tuza witonde mu guhitamo inshuti wowe tuza ushishoze ku mubano mushya wowe tuza witonde mu guhitamo inshuti wowe tuza ushishoze ku mubano mushya thank you yeah you are welcome amashi menshi cyane kuri bwimba ufite ni ijwi ryiza cyane ariko ufite n'uburyo uriyobora kumva ni sawa cyane kuzi no gucuranga gitari setenatu ni inyongera ni ikintu cyiza cyane abantu uzagire kuri cyane any support uzashaka hariya ruguru uzambwire kabisa ayo ikiganiro wifuza kuri Radio Rwanda uzatubwire sibyo kabisa ngo kugusabira umugisha tarasoza katugusabira umugisha
reka dusenge imana duce bugufi dusenge imana yego mahongaho nta kibazo ijambo ry'imana abanga bo gushimwa nibashimwe turagushimiye cyane ariko nago twava hano tudagusaba imugisha uturuka ku mana duce bugufi mu mitima yacu dusengere gerade imbabazi kandi imana imugirire neza mu byo yifuza byose data mu izina rya Yesu mana ikomeye mana yumva gusenga izina ryawe rirakomeye kuva isi gitangira kugeza uyu munsi ndetse kandi n'imbere rizahora rikomeye kandi icyubahiro cyawe ntikizigera kirangira kizagoma ari icyubahiro kandi kizakomeza gushyirwa hejuru ibintu byose biri munsi birenge byawe wa mana we nzi neza yuko ibiri muri isi ibirimo byose ari ibiremwa byose byose niwe wabigizemo uruhare kugira ngo bibeho Mana turagushimiye. Turagushimiye ko mwami Imana duhuje n'umugabo ukomeye muri iki gihugu Gerard Mbabazi. Mwami Imana wamuhaye impano umuhereza umugisha umuhereza igikundiro umushyiraho data umwuka wo kumenyekana mwami Imana umushyiraho umwuka wo kubwira abantu ibyiza wo kubiba n'ibyiza. Kandi ijambo rya ryarambwiye ngo icyo ubibye n'icyo usarura. Mana nyiringabo icyo kugisarura. Aka kanya rero mwami Imana natwe tumusabiye umugisha. Yatwakiriye mwami Imana nigeza twereke umutima mubi nyemerera mwami Imana umumera umugisha mwami Imana kubwo yatweretse umutima mwiza mwami wabami kandi awereka abanyarwanda benshi nyemerera mana nyiringabo ibigega bye mwami Imana bisukemo amafaranga imigani 24 harambwe ngo wicisha bugufi akubaho uwiteka ngingororane yo nubukire n'icyubahiro n'ubugingo mwami Imana guca bugufi tumubonaho data nyiringabo umuhereza icyubahiro muri iki gihugu umuhereza icyubahiro kubamukuri umuhereza umugisha w'amafaranga umuhereza umugisha mwami Imana ugwe mu rugo rwe mugisha w'amafaranga menshi ndetse no gukurikirwa n'abantu benshi mu izina rya Yesu umuhereze gutunga ndetse no gutunganirwa mwatuyeho ubwenge nk'ubwo Salomo yari afite mu izina rya Yesu mwatuyeho ubutunzi nk'ubwo Salomo yari afite mu izina rya Yesu ijambo rya ryarambwiye ngo akanwa kumwizera kararima mwami Imana turabiremesha amaraso Yesu Kristo zamura mbabazi umugeze kure umugeze ku mpera y'isi ijwi rye data rigereyo naho ritaragera ryinjire mu izina rya Yesu uwiteka rero nyiringabo umuhe gukiranuka nk'uko yobo yarafite kandi uwiteka nyuma y'ubu buzima mwami Imana azabone mu maso hawe azicara hera azazamukane n'itorero nawe azabe muri cya gitaramo kizaba mu ijuru muri biri abihe bizaza urakoze mwami w'abami ngaho komeza kumushyiraho imbaraga komeze kumuha ibifatika kugira ngo akomeze kuzamura benshi ndetse no gufasha benshi uwiteka turabigushimiye kandi turabikubahiye mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen imana ibahumugisha murakoze cyane imana ibahumugisha kandi komeze barinde shimiye nabandi mwese mwadusohoye umugisha vraiment ni surprise ikomeye cyane kuri jyewe kandi nizere ko tuyituye Vestine turi kureba ahangaha niwe tuyituye mwakoze cyane Imana ibaho umugisha ikaze mu kiganiro inkuru yanjye ikaze by'umwe ko muri Sande Park twizere ko mumeze neza Olivier ndikuvugira hejuru nta kibazo twizere ko mumeze neza muri hose atandukanye twicaye muri jardin nziza ariko mu cyumba kimwe kiri muri no jardin ndikumwe na Nyiranzabarankize Vestine mu kiganiro inkuru yanjye Vestine tugwe kaze mu kiganiro inkuru yanjye inkuru yanjye ndayitangira nkivuka yego tuyitangira rwose mpamvu ndi kuvuga cyane reka mbasobanurire navutse mbona mfite uburwayi ababana n'ubumuga naramukaye navutse mu bana abahungu batatu n'abakobwa turi batandatu yego muri abo bose ni njyewe wavutsemo ndwara ubwo rero bintera agahinda nagiye nkura mbona nyine ababyeyi banjye ari banjyana kwa muganga bakajya kumvuza bikanga nararibwaga nkaribwa nkarira abashoboye kunteka bakanteka ubwo mu myaka nkingahe twakunda abana batangiye kujya kwiga 7 umva nshaka kujya kwiga ariko nyine batangaga kato abana bakanseka kunumba ndibwa kunumeze ubwo muri kantere ipfunwe sinjya kwiga ubwo ngenda nkuramengama nararwaye no mu mutwe urabona mu mutwe ukuntu hameze hari n'ibisebe munda kandi mu biro sukandya nkarira yewe narya kanitaka nkirumakura pe bakajya barananshengera ubwo rero ababyeyi banjye baravuje biranga
Ajya bacika intege n'amafaranga makeya. Nuko bigeze aho bagerye baritahira ababyeyi nsigara njyenyine. N'abakuru banjye barashatse, basaza banjye barashatse, nsigara mu kizu cy'ababyeyi banjye. Ariko byaje kugera mu myaka nka 20 n'ingahe, ntabwo mbyibuka neza. Ubu ngo ufite ingahe? Mfite 30 n'ingahe. Nafite 92. Ufite 32? Yego. Ubwo mukuru wanjye yagize kunjyana gahini bajya kumvuza, kuko hano hari gufa rinjomba na mugongo ngira. Yego, nabibonye. Na harimo umwo. Ubwo mukuru wanjye ajya kumvuza gahini, abona abandi baravuzwa bagakira, njyewe agahinda karanye. Baravuga bati rero uyu mwana mugomba gushaka amafaranga babaca 30,000. Yego. 30,000 ngo bakanshakira uruntu wafata rugatangira igufa. 30,000 baravuga bati nta bushobozi dufite, ntabwo twayabona. Nararize akenda karanyica, yewe nshaka hari no kwiyahura biranga. Nuko ariko abantu bakaza kunsengera bakavuga ati humura, ntacyo uzaba Imana irahari. Bakamuhumuriza. Noneho ikintu kimbabaza cyane, kuba ndwaye sinigeze niga, abona abantu barize nibwo bafite babana n'ubumuga, ariko ni abayobozi, harimo abafite akazi, hari abafite imibereho myiza, ariko njyewe ntago nigeze ngera mu ishuri. Ubuzima bwaranze mudugudu, nuko yageze aho agera atya mama ivomo ndavomesha. Yego. Ivomo mvomesha ipara ni 20. Yego. Ariko ku kwezi bamemba nk'3,000. Bitatu nkavuga ni 3,000, ntabwo byavamo icyo nshaka cyose, ntabwo byavamo wenda ngo ngura nk'agakoko norore nanjye ntere imbere nk'abandi. Kubera ko Kagame avuga ati mugomba kwiteza imbere, afite yaduhaye ubuyobozi bwiza, tugomba gukora tukiteza imbere, natwe tukazajya tugera aho abandi bageze. Ibyo bintu nkabona ntabwo njye mbishoboye. Agahinda gakanyica, avuga ni Imana kuko wamba bari ukamfasha, nanjye nkazagera igihe nkishima nk'abandi. Ese wumva umeze gute? Ibyishimo wigeze wishima mu buzima? Kwishima yo ndahani bandi bari ndikuganira n'abantu ngo bakaniga amatwi ndikubaririra, numva nishimye murari kaza. Ariko nyine kagenda ntabwo kapfa kugenda. Yego. Ntabwo gapfa kugenda. Byaranze. Byaranze. Ubu umeze ute? Ubu ngubu umeze gute? Ibyishimo byo birahari? Njyewe cokoze Mana, nabonye ikiganiro cy'umunyamakuru bita Mbabazi. Ariko nuza kuri televiziyo nari nagiye gusura abantu, mbona ari gutanga ikiganiro abantu bari kumubwira agahinda kabo, ndavuga ni Mana, nanjye ungerire nko kuri uriya munyamakuru namubwira agahinda kanjye, wenda hari icyo byatanga nanjye nkabona yamfasha, nkumva ndishimye. Umunyamakuru witwa Mbabazi se ni uwuhe? Nakubonye nuko mbona ni wowe. Oya, unese uruzi ko ari gituje? Nkubonye isura nyimara kukubona, nibuka ko ari wowe nabonye kuri televiziyo. Yego. Ni namwitegereje. Mese mbwira VST, ufite metero zingahe? Ureshya gute? Ese navuga ngo mfite metero zingahe? Salam. Nakunze. Yego. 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 Ntacyo uhindukira, nabyo turakureba. Yego. Yego. Handi watwetse kutagira umugongo. Yego. Hariya. Iyicarire. Nenese wumvaga nuhura na Mbabazi uzamubwira iki? Wumvaga niduhura uzambwira iki? Wumvaga niduhura nakubwira agahinda kanjye, wenda wazamfasha nkubakanyubakira nkegera ivomo ryanjye, nkajya mvomesa ryegereye. Nese ntabwo ryegereye? Ntabwo ryegereye neza. Eee. Nanjye nkatera imbere mukamfasha, wenda nkorora nkabona
mundu faranga nkaje niteza imbere mu cyo cyaka cyose yego nkabona nkayo mavuta ntagombye kuzajya ncaba cyangwa nkabona nk'ibyo kujya bihagije none se mbwira vesti uyu munsi wambwiye kutumva neza nako numva wagize icyo kibazo niko wavutse yewe kubera nyine narwaye kera n'ububabare bwo mu mutwe ubwo umutwe urandya umutwe ukandya nkumva n'ibintu mu matwi birateramo imisongo amatwi agenda arapfa amatwi arapfa iyo uri kuvuga duteganye ndumva ariko iyo uri kure yanjye ntago numva none se ubana nande njyewe mba njyenyine mu rugo biba bimeze gute se kuba wenyine ufite n'ubwo bumuga njyenyine usibye ko abantu b'abaturanyi baraza bakanyegera bakampumuriza bakamfasha guteka iyo ndi kuri robine ntago nshobora guteka abo nahaye amazi nibo bajya bati reka tukuvunire udukwi tugucanire mu ziko bagateka nenda nkabirya satana nijoro yego none se wumva ufite wumva ubuzima bwawe bwaba bwiza ariko bigenze gute ubuzima bwanjye njye niba nari n'umuntu w'umukire akanyerere cyangwa se akanjya no mu ishuri akakwirerera uzi urumva ku myaka 30 n'ibiri ukeneye kure njye nkaba umukire nk'abandi ntabwo uzashaka umugabo se oya kubera iki ko nashaka umugabo umeze gutya nta nubwo mbitekereza iby'abagabo ntabwo mbitekereza uri umuntu se abagabo wabasha ntabwo nashaka umugabo nzabaho gutya yego umugabo wanjye ni yesu ni yesu nibyo ntabajya baza se kukurambagiza urumva umaze kugera mu myaka 32 oya nta n'uwabimbaza yego yewe mbese kera wari ufite izihe nzozi mu buzima bwawe kera wari ufite izihe nzozi inzozi zanjye numvaga njyewe nize nkajya mu ishuri nkwiga naba nk'umunyamakuru cyangwa nkaba umuhanzi ukunda kuririmba ndakuririmba usibye ko nabizi neza usibye ko utabizi neza gusa ukunda icyo utazi mbe nabizi neza ntabwo nkunda kujya gusenga nta mbaraga mba mfite nkagenda ngera mu rugo cyangwa nkajya nko mu baturanyi bafite nka radiyo nkumva bari gusenga kuri radiyo nkafatanya nabo gusenga yego ugafatanya nabo yewe ntabwo byoroshye biragoye ni ibiki bikugora cyane mu buzima bitewe n'imiterere yawe ibintu bingora yego kuba nyine mba gutyo njyenyine mu rugo nkagira abamfasha yego basaza banjye bashatse kundera ariko nyine kubera nari namenyereye ababyeyi banjye narabaye mu rugo numva ntava mu rugo numva ntahava nkabona ntabwo bajya bavana n'aba bana babo imibereho y'abana babo nanjye njye kubabera kugeza ntabwo byakunda uri umwana wa kangahe mu rugo uri umwana wa kangahe iwanyu wa kangahe ndumva nduwa kandebe ntacyo uri hagati ntabwo ntabwo nabyibuka ntabwo wabyibuka ngereranyije wenda ndi nk'umwana wa karindwi wa karindwi mbese uku nguku umeze ingingo zirakurya ukumeze ingingo zirakurya ingingo zirakurya iyi ndababara ndacyaribwa sinakubwira hano wenda nakuzamura n'agapira ukareba si ngombwa ndacyaribwa kikufa mu mugongo nawe urimo ndaribwa sinshobora kugenda urugendo rurerure ntabwo nabishobora mitambura umwuka no mu mugongo kubera ntahari ntabwo mbasha kugenda ndaribwa niyo niro ku ivomo nkavayo narushye yewe ndara ndi kureba urara uri kureba yewe ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye yewe nicyo wabwira abantu se aka kanya nicyo wabwira abantu bari kukumva aka kanya ikintu nababwira ni uko nyine bagomba kujya bamenya
nkatwe tuba dufite ubumuka kuko hari benshi noneho bandenze bakajya batwitaho bakatuganiriza bakatugahumurizwa bakatuhumuriza kuko hari n'aba hari n'abantu baba badashoboye no kuza ngo bagere nka aho ngeze ngenda nabishimira Imana ahubwo ubu wagira ngo ndi mu nzu kuba nageze hano ni ubuyobozi bwiza ndashimira Imana kuba yarampaye ubuyobozi bwiza nkaba ngeze ahantu nabonaga muri televiziyo none nkaba ngeze uhageze mageze uze no gutemberamo ureba ukuntu ari heza uze no gutemberamo uze kureba ukuntu ari heza numvaga nifuza n'uwantembereza ni kuki nagera abandi bagera kuko twebwerega baduha akato ntago nshobora kujya mu bantu mu bukwe bw'abantu b'abakire banumva banseka banumva banseka ntawe uguseka oya ntawe uguseka n'ese iyo wambaye ikintu ujya ukunda kwambara kumva kirakubereye ukumva cyanagushimishe ni igiki ukunda kwambara ikintu ukunda kwambara kumva kiragushimishije ni igiki kintu nkunda kwambara umva kiranshimishije ngiye nambaye nk'agakanzu n'udukweto umva wishimye umva nishimye yewe amakanzu nkunda udukanzu n'udukweto uyu munsi ariko wambaye ipantaro n'ipantaro ndayikunda ikintu cyananiye ni amajipo ntabwo ijipo nyishobora yego yego bite n'imiterere umva nakwambara n'ingofero nkahisha umutwe yego kubera neza nazamure kamera kugira ngo yerekane n'abantu baharebe oya si ngombwa warayizamura yego iyo nkovu se yaje gute iyo nkovu yaje gute narwayemo ibisebe ibisebe ndi umwana imara igihe byamaze igihe nabyo yego ubwo rero bigenda bikira hagumamo runo ruhara n'ubundi umutwe urandya n'ubu uracyakurya umutwe urandya wumva se ubuzima bumeze gute wumva ubuzima bumeze gute n'ibyo bintu byose bikomatanije bikuriho ubuzima nyine buba bugoye ariko ndabye mwihangana nyine kwihangana yego ndarira nkarira nageraho nkabona kurira biranze nkabyereka Imana ikagusubiza ikagusubiza Imana ikanze igusubiza iki igusubiza iki Imana insubiza iki mbwira ko irampumuriza nyine ikambwira ko hari n'abandi bababaye kundusha kandi ko kubabazwa atari ryo herezo cyane ko hari igihe kizagera iherezo rye ngo rikabirihe igihe kizagera nanjye nishimye yego wumva ukeneye ibihe byishimo wumva ukeneye ibihe byishimo byishimo se muzi se ko ibyishimo byari ibyishimo bya mbere ubundi nijo ku Mana yego mfite ibyiringiro yuko Imana izanjya Imana ishimwe ko ufite ibyo byiringiro bizagenda neza wumva umunsi wifuza mu buzima bwawe ari uwuhe umunsi ukomeye wumva wifuza mu buzima bwawe mu buzima bwanjye bwo ku isi mbanza mbitekereza ntacyo cyamubaje ikibazo gikomeye ariko n'ubu ngubu mba ndi kumva nishimye kuba ngeze ahangaha ndumva nishimye urumva wishimye ni iki gikunda kukubabaza hari abantu se bajya baku abambabaza n'aba bababwira amagambo ankomeretsa nk'ayahe abambwira amagambo ankomeretsa bakanyereka ko nibirebire mana hari ababambwira ati ntago uzubakirwa iyo nzu ntago uzayubakirwa kereka nuhava ukajya mu miryango ikakureba kandi imiryango mba mbona
bitagenda neza bakanyereka kumere nanjye nta kizere nyine gihari numva kandi karanyije bakwereka ko nta kizere gihari gute bakwereka ko nta kizere gihari gute amagambo mabi bakubwira n'ayahe komera komera vesti niki wibutse niki wibutse kitari cyiza cyakubaye banibutse ko nifite mama wanjye ntacyo nabara ane bitababye cyane mama yarankundaga numvaga ko mama wanjye ari ubwe buzima bwanjye numvaga ko na mama wanjye atazapfa ngo nsigare numvaga ari njye uzagenda mbere kuko yarankundaga ngo rero nk'aba baba bambwira amagambo bambabaza bitanibwa ukomere vesite turi mu byishimo ishime kwasohotse sibyo ishime kwasohotse uyu munsi sibyo reka tugane ku musozi w'ikiganiro ufite telefone se eswe baragufasha gute se ntacyo reka mfite simukadi yo hari umuntu unakantiza telefone ufite simukadi mashiramo reka ntange nimero ufite ahangaha sibyo nihagira ugufasha ubufasha nzabukugezaho sibyo yego nimero reka ntange nimero yanjye nihagira ugufasha ubwo nzabikubwira nuriya musaza wanjye kwa data wacu nawe nimero ye nawe ya n'umfasha nawe nongejeje hano yego musaza wanjye uri niwe wanzanye nawe yaba hano imbere oke yasohotse ntacyo tuzavugana nawe reka nshyireho nimero z'uwitwa Tuyishime Emmanuel ni nimero wifuza kuba yafasha uyu Vestine ashobora gucaho ni nimero mujye mubona kuri YouTube ni nimero yanjye ariko yanditseho uwitwa Tuyishime uwifuza kuba yamufasha vurema ashobora kuba yamuhamagara zokarindwi yakohereza kuri mobile money iyo nimero yanditseho Tuyishime Emmanuel zokarindwi 937781 zokarindwi 937781 reka dusoze sibyo reka dusoze ikiganiro